Ndakwisabiye, ubu buzima turabasitari, kuko urabona umuvandimwe wanjye Yakamwana turakundana, ni petit frère, ndamukunda nawe arankunda. Asigaye afite agace ayoboramo bita Sodoma, nanjye nkayobora mu Gashyekero. Mana, wakoresheje uko ushoboye ukatuvana muri biriya byihebe, kuko amavide turayarya wa kandi koko waturinze uyu mwaka wa 2024 turangiza amahoro. Bamwe harimo abavuye mu mubiri, bamwe harimo abariye amavide mu ijoro rya bona, ariko twebwe twarangiye turi bazima, twongera gusubirana na Yakamwana turi bazima. Mana, ndakweretse Yakamwana, muvane Sodoma, nanjye utuvane mu Gashyekero. Wadutuza Nyarutarama mu bakire, ni wowe ugena byose. Wadutuza mu Kiyovu, ni wowe ugena byose. Wadutuza i Nyamirambo mu bandi basitani, ni wowe ugena byose. Ariko tuvane muri ariya makaritsiye, kandi papa, nuzaba ukoze, icyubahiro ni cyawe, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen.